Mubyeyi, nyemera nkuganirire iyi nkuru, cyane ko navuze ko nzabikora nimba mukuru. Inkuru ituma nerekeza amaso yanjye ku ijuru kubera urugendo rwanjye kugeza mbaye mukuru. Hari ndavuze ngo kugeza mbaye mukuru. Sinshidikanya biragoye cyane kumva iyo nkuru mbaye ntakubwiye uko nahuye n'uwangize mukuru, akamba hafi kugeza ubu ko ndeba uko undi mukuru. Uti ndakagira inkuru, uragira ngo ngire inkuru ki mubyeyi, ko byari amarira? Ngeze hanze nteye akamo, abaganga bati: "Have utarira," ariko njye nkarenga nk'aho ibyo ntabyumvise, nkarira, ariko mbuze uwampoza ncisha make ndekera kurira. Ubwo ndaho ndwana n'amarira, ngerageza kutarira, numva amaboko meza araje aranganza, aranyitwarira. Ubwo mfunga amaso nk'aho ibindi ntashaka uwabimbwira, kandi mpishakura amarira ntinya ko mfite yanyinubira. Nuko ntwarwa n'uwo ntazi, nturaho icyo afite ngashima icyo. Ntawe narindi we, ntacyo narindi cyo ngo wenda mbikeshe icyo. Uko iminsi yahitaga akankunda kurushaho, nanjye ari akarusho. Namwitegereza neza nkibonera data na mama bombi bari aho. Mubyeyi, ko ngezaho nkaba mbona ibyishimo ari byose, biracura iki ninkubwira ko wari ngewe uhatse inkuru yose, kandi nkakumenera ibanga ry'uwo wanyitayeho nabuze byose, akampa byose atizigama, maze muri we nkibonera isoko ya byose? Nibyo rwose, uwo ni njye wari ubuze byose uretse umubyeyi umwe wanguyaguye, akampoza amarira, agatuma umutima uguma hamwe, akangira uwe nkibagirwa uwo nari we. Njye nawe tukunga ubumwe, ubu uwo ndi we nkamukesha we, kuko namugize nari nyakamwe. Mubyeyi, ku maso ndakurora, ku munwa inseko, ku mutima amatsiko. Uretse ko nta n'icyo nteruye ishimwe bikarangira ribaye nkiri gito, ariko ntaba ari njye ugira icyo ngukinga, wowe utarabinkuze no mu buto. Ntacyo nahimba ntarakikwigiyeho, nubwo rwose wantuje kuba umwihariko. Mubyeyi, ndabizi naciye hirya nca hino, ariko ay'ubusa wamvumbuye. Ibanga ntirikiri ibanga, umutima urankomanga utari kose wateruye, utiterura mubwire nguwo arahari, mubwire agihari. Ariko se wateruye, utiterura mubwire nguwo, mubwire anezerwe nawe wishima amwenyuye. Mubyeyi, nkundira ngushimire, wemeye ko mba imbarutso, ineza yawe iravubuka, iraganza kandi iragwira. Wategereje ko ntabaho mbaye mbuze umbeshaho, waba inkingi negamira. Wagwije ubuntu utaretse ubwuzu, urangabira ndagwiza, none ndagushimira. Warebanye ineza amaso yanjye yayuzuriranye amarira cyane, ndeka kurira. Mubyeyi, nkundira ngushimire. Umubiri wanjye uratemba itoto, abandora bati ndi hoho, ku mutima nti nzungize. Umutima wanjye uhora utuje, dore ko wantoje no gusenga, ibyo nkabikesha ituze. Kera nariho nk'utariho, none ubu numva ari njye uriho, ibyo nawe ntibiguha ituze. Si ugusenga gusa, wantuje no gukora, ngo kana kanjye mpari n'ahari bizaguha ituze. Mubyeyi, ndagushimiye.